tugushimira kuri buri mema yose tugeraho kadiman wa haditha yaba ari byatugezeho mu mitagihe ndetse n'ibitugeraho ndetse n'ibizatugeraho turashimira Allah subhanahu wa ta'ala mbere ya byose tuvuga alhamdulillahi rabbil alamin bisobanuye ko ibisingizo byose byiza bibaho n'ibya Allah amahoro n'imigisha bisakare ku ntumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam we nabi we n'abasangiranye imbere n'abandi bose bazakomeza gukurikira inzira nziza ya Qur'ani na sunna kuzageza ku munsi w'imperuka bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala inama iruta izindi zose no gutinya Allah subhanahu wa ta'ala gutinya Allah bisobanuye gukora ibyo Allah ashaka no kureka ibyo Allah adashaka mwenyezi mungu muri Qur'an aravuga ati ya ayyuha alladhina amanu yemwe abemeye ittaqullaha haqqa tuqatih mutinye Allah ukuriko kumutinya wala tamutunna illa wa antum muslimun muramenye urupfu ntiruzabagereho uretse ko muzaba mugihagaze ku Buyisilamu muburinze bavandimwe b'Islamu iyi niyo nama ikomeye kuruta izindi zose ni nayo nama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yahaye imiryango yabayeho imbere ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nkuko Allah atubwira ati walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah twahaye itegeko nibwiriza tugira inama babayeho imbere yanyu namwe ubwanyu yuko mugomba gutinya Allah subhanahu wa ta'ala mugakora iby'Imana ishaka mukareka iby'Imana idashaka bavandimwe khutba yacu uyu munsi turaza kurebera hamwe ubuyisilamu uburyo bushishikariza abantu kumvira ubuyobozi bwabo no guca bugufi ku buyobozi bwabo no kwirinda kwitandukanya n'ubuyobozi ibi ngibi bibiri muri manhaj ahli sunnati wal jamaa mu byaranze abasahaba b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam harimo guca bugufi ku buyobozi no kubwumvira turaza kurebera hamwe hadithi z'intumwa y'Imana Muhammad صلى الله عليه وسلم زي بشمانجرة حديث ينبرد دسوما عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ستكون أثرة وأمور تنكرونها قالوا يا رسول الله فما تأمرنا قال تؤدون الذي عليكم تؤدون الحق الذي عليكم وتسألون الله الذي لكم متفق عليه ni hadithi boneka muri Bukhari na Muslim ni hadithi vako musangira nyendo ni wa imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ari wa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu aratubwira ngo ni wa imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rafziti satakunu athara i hadithi tuitegama tukineza wa Islam mtume sallallahu alayhi wa sallam arajirati satakunu athara mubihe byanyuma hazabaho abantu kwikubiraho no kwitonesha no gutonesha bo bazi abo batazi ntibagira icyo babaha abamenyi ba tafsir n'abamenyi ba hadith bavuga yuko ibi ngibi bishobora kuzakorwa rimwe na rimwe n'abayobozi b'abantu hakabaho gutonesha bamwe abandi ntibatoneshwe mutumati satakunu athara hazabaho abantu kwikubiraho no kwigwizaho no gutonesha abandi bakibagirwa intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam iti wa umurun tunkirunaha hazagaragara mu bihe byanyuma n'ibintu abantu muzabona ntimubyishimire mu bayobozi banyu hari ibyo muzabona mukabona ntabwo mubikunze ntimunabyishimiye qalu ya rasulallah abasahaba barabaza bati yewe ntumwe y'imana famadha ta'muruna niki udutegeka nituramuka tubonye ibintu nk'ibyo ngibyo ibi babyita athaqafatu fi su'al abasahaba b'intumwe y'imana barabahanga cyane mu kubaza ntibigeze bumva ikintu nk'iki ngo bavuge bati ya rasulallah ese uko kwikubiraho kuzaba guteye gute ese ibyo bintu bibi bizagaragara ni ibihe ntibigize babaza ibibazo byinshi barabajije bati famadha ta'muruna ya rasulallah niki udutegeka ni gute tuzitwara nitubona iyo myitwarire yo kutonesha no kwikubiraho no kwigwizaho nibyo tuzabona tudakunze mu batuyobora famadha ta'muruna niki tugira inama ya rasulallah intumwa y'imana sallallahu alayhi wa sallam tega amatwi mu islam niba ukunda intumwa y'imana iyi niyo wasiya niwo murage mutume yaguhaye igihe cyose uzaba ku isi ukabona mu bakuyobora ibyo utishimiye kuko n'abantu bashobora gukosa nubona ibyo utishimiye umva inama y'intumwa y'imana mutume sallallahu alayhi wa sallam aragira ati tuaduna alhaqq alladhi alaykum ni muzubahirize iby'imana yabategetse muzabikore iby'imana yadutegetse ni ibihe abayisilamu harimo gusari gatanu ku munsi harimo gusiba ukwezi kwa ramadan harimo gukora hijja harimo gutanga zaka harimo kubanira bagenzi bacu neza harimo gukora ibyiza no kureka ibibi tuaduna alhaqq alladhi alaykum mwe muzakore iby'imana ibashakaho gukora
hanyuma cyakabiri ni kihe watasaluna Allah alladhi lakum hanyuma muzazamura amaboko musaba imana ibyo mushaka byose bas hadithi ni gukirangira uyu ni wa muti mutume sallallahu alaihi wasallam aduha buri muislamu wese uzabaho mu gihe akabona mubayobora cyangwa se muba muyobora akabona ibyo adakunze n'ibyo atishimiye hadithi ngiyi ni wa muti mutume sallallahu alaihi wasallam ati tuaduna alhaqqa alladhi alaykum mwebwe muzakora iby'imana bashakaho gukora bisobanuye ngo ibyo abayobozi bazakora bidashimisha imana muzabarekera imana yizabibabaza nicyo gisobanuro cy'iyi hadithi nimuzarwane nimuzajye gukora imvururu nimuzigaragambye nimuzicare mu byicaro bisebye abo bayobozi umuti nguyu muri hadithi ntabwo mutume yavuze ngo muzicare mu batarange mu basebye mugire gute mubigomekeho abadan mutume aravuga ngo tuaduna alhaqqa alladhi alaykum mwe muzakora iby'imana bashakaho bisobanuye ngo niwanga gutanga sadaka witwaje ngo n'ubuyobozi wende urugero butari bwiza uri kwihuguza kubera ko mutume yarakubwiye ngo uzakora iki imana igushakaho kandi iki gushakaho nuko ugomba gukora ibyo yagutegetse muri byo harimo zaka zakatul mal zakatul fitr hijja sala sawm ibyo byose nibyo tuaduna alhaqqa alladhi alaykum muzakora ibyo mwenyezi mbwa bashakaho watasaluna Allah iyi niyo dua hanyuma muzamura amaboko musabe gusaba abamenyi babisobanura uburyo bugera kuri bubiri uburyo bwa mbere muzasabe Allah subhanahu wa ta'ala yuko abakorera ibyo mushaka abahindurira ibyo mubona yuko mutishimiye muzasabe Allah kubera ko byose abifite mu kaboko ke mwenyezi mbwa aravuga ngo tu'til mulka man tasha wa tanzi'u al mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha mwenyezi mbwa ni uhereza ubuyobozi washaka akanabwambura washaka watu'izzu man tasha mwenyezi mbwa ni uhicyubahiro washaka akamuzamura watudhillu man tasha ni nausuzuguza washaka biyadika al khayru mwenyezi mbwa ni we nyiri byiza byose bibaho ni ubigena abayisilamu wadhalika abayisilamu bagomba kwigira idini bakarisobanukirwa mu bihe bya nyuma tubamo ibihe bya fitna by'ibigeragezo tubamo turi gucama abayisilamu rimwe na rimwe tugahura n'ibyo tubona ugasanga umuyisilamu wenda afite ikibazo kuba muyobora umuti nguyu tuaduna alhaqqa alladhi alaykum mwe mukore iby'imana yababwiye gukora watasaluna allaha muzamura amaboko muri qiyamul layl muri tahajjud hagati ya adhana na iqama idwa ntabwo isubizwa inyuma mtume muri hadithi aravuga ngo adduau bayna aladhani wal iqama la turad la yurad idwa ntabwo isubizwa inyuma umuntu asabiye hagati ya adhana na iqama كذلك يوم نريك للسجود أقرب ما يكون العبد لله وهو ساجد إدوم ونسبي نريك للسجود نتياري تجينا كذلك من قيام الليل من التهجد نجرو ساموناني زجرو ساتين بيوكو سبب جوشاك بيوز إبجاني به دويدا سبيز جنيما الله السلام كذلك يوم الجمعة ويموسكو الجمعة إيزو بارجيه كورين غابوري إساهم نيجيه تبغيه ويكو سبب دا سبيز جنيما hari ibihe bigera kuri bitandatu Ibn al-Qayyim rahimahullah yagaragaje yuko idua z'umuntu zidasubira inyuma saba ibyo ushaka byose Allah ufite ikibazo kuba kuyobora saba Allah mwenyezi mbwa ni utanga bwa buyobozi mwenyezi mbwa ni we wabuhaye ba bandi ubona utishimiye zamura amaboko umusabe iyi niyo manhaju ahli sunnati wal jamaa niyo manhaju y'abasahaba b'islam niyo manhaju ya mtume muhammadi sallallahu alayhi wa sallam niyo gahunda badusigiye ni nabwo umuntu abaho neza akagira amahoro mu buzima bwe bwa buri munsi mwenyezi mungu subhanahu wa ta'ala muri Qur'an aravuga ati ya ayuha alladhina amanu yemwe abemeye umwe mu basobanuzi ba Qur'an aratubwira ngo iyo twumvaga irino jambo ya ayuha alladhina amanu twamenyaga ko hari halali igiye kuza cyangwa hari haram igiye kuza hari itegeko rigiye kuza mwenyezi mungu aravuga ngo ati'u Allah mwumvire Allah iyo ni number 1 wa ati'u ar-rasula mwumvire mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iyo ni numero 2 wa ulul amri minkum munumvira abayobozi banyu babayobora muri mwebwe buri wese mwenyezi mbwa zahereza amana y'ubuyobozi twe nk'abayisilamu dusaba guca bugufi igihe cyose atadutegeka haram ni itegeko kumwumvira igihe cyose adutegeka gusuzugura imana aho ntibyemewe ama iyo ibyo adutegeka bitanyuranye n'ibya Allah ni itegeko kumvira ni itegeko kumvira iyo niyo manhaji y'abasahaba bavana b'islamu kadhalika ni imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam muri hadithi ya abdullah ibn umar رضي الله عنهما أرتجنا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن ويمان محمد صلى الله عليه وسلم رفزتي على المرء المسلم أمون هو سوم إسلام أتجتك بنا بكريتشرا السمع والطاعة أتجتك كونفا نكون فيرا فيما أحب وكره
nubwo yaba ibyo ari gutegekwa atabyishimiye cyangwa asabyishimiye madama bitanyuranye na Qur'ani na Sunna utegetswe kumvira guca bugufi abayobozi ufite nubwo waba utabishimiye utegetswe guca bugufi kubera yuko muri fauda kubera yuko mu gukora imyigaragambyo havuka ibindi bibi birenze wadarul mafasidi awla min jalbil masalih ubusilamu bureba cyane cyane gukiza abantu bibi kuruta kuvuga ngo ni gutunganya hari buvuka ibibi birenze walidhalika iyo haje barar zigera kurebyira ibibi bibiri tureba ikibi kihambaye kuruta ikindi twaba ari cyo turinda niyo mpamvu umuyisilamu kumvira nibyo birimo amahoro kuri we intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam agakomeza muri hadithi ya Abi Huraira radiyallahu anhu avuga ati man ata'ani uzanyumvira faqad ata'a Allah azaba yumviye Allah subhanahu wa ta'ala wa man asani nuzansuzugura faqad asa Allah azaba suzuguye Allah subhanahu wa ta'ala wa man ata'a amiri nuzubaho umuyobozi wanje umuyobozi wamtume yavugaga ninde niba abasahaba yagiye agira abambasaderi akabahereza inshingano zo kujya kuyobora ahantu hatandukanye harabogiye yohereza nka sufara sufara abayobozi cyangwa se abambasaderi bahagarariye ubuyisilamu kadhalika abo barapfuye hari abandi baje bayobora ubuyisilamu nyuma yabo kugeza ila waqtina hadha kugeza nonaha buri wese ufite masuliya ufite responsabilite yo kuba afite ubuyobozi mu kaboko ke twabayisilamu dutegetswe kumwumvira niyo umwumviye uba wumviye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nabyo mutuma avuga ngo waman ata'a amiri faqad ata'ani nuzumvira umuyobozi wanje umusigira wa mtume sallallahu alayhi wasallam azaba yumviye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam kadhalika mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam muri hadithi aratubwira ati man khala'a yadan muri hadithi mtume aratubwira ati man khala'a yadan min ta'atin umuntu wese uzajya ku ruhande akigumura akanga kumvira abamuyobora akigumura akanga kumvira abamuyobora laqiya Allah yawm al-qiyama la hujjata lahu azahura n'Imana ntacyo afite cyo kuvuga iyi hadithi tuyumva mu Islam hadithi yakiriwe na Muslim mtumati umuntu wese uzigumura ku buyobozi akigumura ku butegetsi mu muyobora azahura na Allah subhanahu wa ta'ala ku munsi w'imperuka nta jambo afite ryo kuvuga بمعنى زاهورا مونيزم زمجي بهانو بجاء الله سبحانه وتعالى بمتجرشه ومن مات وليس في عنقه بيعة نمو نزاب فيرانز كون في ربو يوز يرانز غكورا بيعة أفيت بمو يوورا باري واريكو تبون فبسو زغورا أتانا بمرا بابينغا متوني صلى الله عليه وسلم رفقانغو مات ميتة جاهلية ونغو زاب فأورو فرقوا بانو بنججي لماذا زاب فأورو فرقوا بانو بنججي قال ابن الأثير ومن يتقى ابن الأثير مجيتا وكي جامع الأصول يا رفزتي إمهام فنها يندن وكبير كبان هم يجيشو وجيشن بريكو إسلام وبوزا إيو باشر قوغا هم يوزي بامي بارا من فقبان دي بكا مسوزغورا بكاري اندى بفوات مسوزغورا وإذلك بإسلام ومچو واغا كوي كتورانغا نوغو چابو غفي كوبا يوزي باچو باتو يبورا بابا إسلام تقابون في رجيشو سنها حرام بادو تجيكا إجيشو سبادو تجيكا حلال نيتجيكو كومون في رابا إسلام كذلك نهابو ناسوزا خطبة navuze ku kijyanye no kugira inama abayobozi ubuyisilamu bwemera gutanga inama no kugira inama umuyobozi ubuyisilamu burabyemera buri no mu byo mutume sallallahu alayhi wa sallam adushishikarije kubera yuko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam muri hadithi aravuga ngo ad-dinu an-nasiha muri hadithi ya Tamim ibn Aws ad-Dari ad-dinu an-nasiha idini ni ukutanga inama idini ni ukugirana inama nkuko mutume yavuze ngo al-hajju arafa hijja ntigomba kubura kujya arafa ni nako yavuze ngo ad-dinu an-nasiha idini ni inama idini ni inama ni ugutanga advice ni ukugira inama abayisilamu abasahaba babaza mtume ati ya rasulallah izo nama ni bande bazigirana mtume sallallahu alayhi wasallam avuga ko izo nama zigomba kubakira kuri Allah zikubakira kuri mtume zikubakira kuri Qur'an kadhalika wali ammatihim izo nama zireba abantu bose nta n'umuvuyemo ni gute umuyobozi agirwa inama تجند كل من هج أهل السنة والجماعة إن ما إيمان محمد صلى الله عليه وسلم مري حديث رتب جرتي ومن هو يس أزاش كوجرا إنما أهيرز ميوزي أزام فتك بكو نارنجز مجان كروهان دي أهابه نبتونفا نارنجز مبغير إبجاب ونبجو سبيت جند نيزا نارمك مون في ميوزي فبها ونعمة بزار إبجيزا نانا مسو زغرا كانغا كون في نامزة أزام ريتشري الله سبحانه وتعالى يني منهج يمتم محمد صلى الله عليه وسلم مبيجاني نبتان جنام
ibin somye biri muri hadith ya Iyad mwene Gharam nawe abikuye kuri Hisham mwene Hakim aratubwira ngo qad sami'na ma sami'tu wa ra'ayna ma ra'aytu أو لم تسمع أو لم تسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من أراد أن ينصح لسلطان بأمر ومنزع شاك كجيري تبجير ميوبوزي وهينا مشاك كمجيرا فلا يبدي له علانية أرمين هذا مبجير مرهم وسكوز أمبجير إمبريا الإسلام ووس إمبريا الأنبوس يبيهم تبيرا ببوشيش فلا يبدي له علانية أرمين هذا مبجير مرهم هرابا نبينش إنما إيمان صلى الله عليه وسلم رفقتي ولكن أهوغني تزاكورا ليأخذ بيده أزام فتكوك مجاني فيخلو به يهرير أريكم ينوي أريبا بريبون ينقص فإن قبل منه نيوم في بجوء مجيري يهي نام فذاك بزابر بجيزة وإلا نانسوزقرا كان قد أدى الذي عليه إتجيووزا بصوشي تشينزق قكورا إن يومن هجيمتم محمد نيوغا هوندا إنما إيمان محمد صلى الله عليه وسلم buri muislamu wese ukunda imana n'intumwa yayo yagakwiye kumva hadithi ntagira icyarenza agaca bugufi Allah aratubwira muri Qur'an ati wama kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim nibyagakwiye kumwemera imana w'umugabo cyangwa umwemera imana w'umugore ku gihe cyose imana ivuze n'intumwa yayo ikavuga wowe wazajya nawe uvuga ngo kubyumva abadan abantu banjirije bumvaga ngo imana iravuze ni intumwa y'imana ntacyo barenzagaho baravugaga bati sami'na wa ata'na twumvise kandi twumviye abayisilamu rero iyi niyo mana haje yagakwiye kuturanga qala abu bakra umwe mubabayeho babasahaba baratubwira ari we abu bakra igihe kimwe yigeze gutanga khutba wa huwa tahta al-minbar ari munsi ya minbar minbar naha ngampagaze yari ari munsi aho ngaho arangije aravuga ngo sami'tu rasulallahi صلى الله عليه وسلم يقول ننفس نويمان محمد صلى الله عليه وسلم فقتي من أهان سلطان الله في الأرض من أهان سلطان الله في الأرض ومن ذا سوزقرا كان وقا سوزقزا وميوزيمي مانا كويسي وميوزيمي مانا كويسي بسبانو ايك بوري منويسي مانا هاي وميوزيانا كويسي مسلما كان أو كافرا يا روم إسلام يا بترين إسلام kuko hadithi ni toranya icyitwa yo buri wese ufite inshingano yo kuyobora hano ku isi Mwenyezi Mungu niwe wamuhaye ubuyobozi buryo nta muntu wigira umuyobozi abadan Allah ni umushoboza wallahu ala kulli shay'in qadir Allah ni utanga ni ugena buri kimwe twese nta na kimwe dushobora kwishoboza abayisilamu mutuma aravuga ngo man ahana sultana Allah fi al-ard uza suzugura cyangwa gasuzuguza wawe ndi Mwenyezi Mungu yahaye ubuyobozi bi hano ku isi ahanahu Allah Mwenyezi Mungu nawe azamusuzuguza anamusuzugure. Hii hadithi yakiriwe na At-Tirmidhi na Ibn Abi Asim mu kitabu cha Kitabu Sunna wa hasanahu Sheikh Al-Albani rahimahullah. Wa idhalika baislam izi hadithi tuganirie na aya twavuze na magambo y'Imana na magambo y'intumwa y'Imana na Mwenyezi Mungu agasoza tubwira ati ya ayyuhalladhina amanu ye mwabeme ati'u Allah wa ati'u Rasul. Mwumvire Allah mwumvire intumwa y'Imana. Na Mwenyezi Mungu akavuga ati qul محمد بابغيروتي إن كنتم تحبون الله نيما مفغيكم وكوند إيمانا فاتبعوني مهوري كرم دكوري كرم دي دكوري كرم تومي محمد صلى الله عليه وسلم ومي سلامنا شوالا دكوري كرم توما تروبه رزبينو بيني إيشان بيري طاعته فيما أمر كمون في ركوبية تجد سبجوس بغانا متومي يقول تجد كنوسو بزينيوما وغتشاب وقف إذا حديث دوسم يني زام تومي ناما غامبوي نوما إيمانا صلى الله عليه وسلم تشاب وقفي وكوني كوكون في رمتومي صلى الله عليه وسلم تصديقه فيما أخبر بشير مكوري نكوي مر مكوري بجي يفوزي صلى الله عليه وسلم إشادته اجتناب ما عنه نهى وزجر كجي كوري بجي متمي يكوبو ششي بولي كمي متمي يكوبو ششي كجي كوري إشا كان وألا يعبد الله إلا بما شرع نتسي ندوك كوري عبادة تتمر بكورا عبادة رتكو تزكورا مكين ما إيمان محمد صلى الله عليه وسلم يزيج ششي الخوارج ناقتيكو كاغر غي kabantu bigumura ku buyobozi bw'abayisilamu kabantu bigumura bapinga n'ubuyobozi batanemera yuko hari ubuyobozi bubaho banagira abahakanya abayobozi bakabakura mu idini yukafiruna bil kabira iyo babonye umuntu ukora icyaha gikuru bahita bamugira umuhakanya bakanaciteka yuko azajya mu muri atazana uvamo bo ntibemera yuko nyuma y'icyaha min al kabair
muri byabyaha bikuru nko kurya riba gusambana kwiba bo ntibemera ko hari tauba nyuma y'ibyo byaha bo bavuga yuko iyo umuntu agikoze abavuye mu idini biba birangiye abayisilamu ariko manhaju ahli sunnati wal jamaa ntabwo ari gutyo imeze twemera yuko ibyaha byose uko byangana nyuma yabyo hari tauba hari umuryango wo kwicuza kwa Allah subhanahu wa ta'ala buri wese afite amahirwe yo kwicuza ku Mana niba hari icyo waba waraguyemo cyo kuvuga nabi abakuyobora no kubigumuraho no kubikuzaho no kubapinga babu tauba maftuh umuryango wa tauba urafunguye tugane Allah subhanahu wa ta'ala twicuze tuba abayisilamu beza baca bugufi ku bayobozi bacu kugeza ubwo mutume muri hadithi aravuga ngo wa injalada dhahra kabone nubwo umuyobozi yafata inkoni akagukubita mu mugongo akagutsibagura utegetswe guca bugufi aya ni amagambo y'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam ntabwo arayangiye abayisilamu wa akhadha malaka kabone nubwo yatwara umutungo wawe wose utegetswe guca bugufi limadha kubera yuko bamenye bagaragaza ko kwigaragambya no kwigumura havamo ibindi bibi byinshi cyane birenze abayisilamu dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yaduha kuba abayisilamu bitwararika ku mategeko ye n'amategeko y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم أقول ما سمعتم واستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم وهو التواب الكريم بسم الله إن الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين خطبة يومس بإسلام يعني خطبة إجاني نامة تجير ورن ويمان محمد صلى الله عليه وسلم يكو جيري نامة أبا يوزي باتو بابا رابا يوزي بابا إسلام بابا رابا يوزي باتر أبا إسلام كوبوبها نوغو تشابو غفي كوبرا يكومو كوبوبها igihe cyose nta haramu badutegeka igihe cyose ntacyo badutegeka kijyanye no gusuzugura imana icyo gihe abayisilamu harimo amahoro kuri twebwe naho kwigumura no kujya ku ruhande no gukora udutsiko no kugenda tukagira utundi tuntu dukora bituviramo ibindi bibi birenze kandi dar'ul mafasid awla min jalbil masalih no muri qawaid no muri principe nkuru mu mahame makuru y'islamu bugenderaho la darara wala dirar la darara wala dirar umusilamu abujijwe gukora ikintu cyose cyamuteza ikibazo cyangwa se gukorera mugenzi we icyamuteza ikibazo ibyo birabujijwe mu Islam la darara wala dirar yaba ari wowe gukora icyaguteza ikibi utegetswe kubyirinda kadhalika no gukorera mugenzi wawe icyamuteza ikibi utegetswe kubyirinda bityo rero abayisilamu ntabwo twasoza tutavuze umwe mu batubanjirije babayeho mbere umwiza mu batubanjirije asmina salafi salih baramubajije bati uramutse ugize amahirwe yo gusaba idua Allah agahita yisubiza ku kanya nihe duwa wasaba cyangwa se wasabira nde arabwira ati nasabira umuyobozi wanjye ngo kubera yuko gutungana kwe li anna salahahu gutungana ku muyobozi wanjye salahal umma no gutungana kwa umma umuyobozi wanjye natungana zatunganya niyo mpamvu hari amagambo abiri y'islam hari salih umuntu utunganya ku giti cye na muslih n'utunganya agatunganyiriza abandi agatunganya responsibilities cyangwa se agatunganya ibyo ashinzwe aravuga ngo ni anna salaha al-amir umuyobozi iyo atunganye atunganya n'inshingano niwe nasabira iduwa ngize amahirwe yo gusabira iduwa ngo uhite yakira wa fasadahu aravuga ngo no kwangirika k'umuyobozi wanjye ni ukwangirika kwa community ni ukwangirika kw'abantu muri rusange iyi niyo manhaji y'abatubanjirije beza abayisilamu niwe twagakwiye gukopera wallahi byaduha amahoro ikindi abayisilamu intumwa y'imana sallallahu alayhi wasallam muri hadith aravuga ngo la tasubbu diyaka mu yindi riwaya la tasubbu diika muramenye ntimugatuke isake muramenye ntimugatuke isake kwituka kwa kundi isake ibika mu gitondo ugahita uyituka mutume yarabitubujije ni icyaha mu bisilamu fa innaha tuqidhu lissalah hadithi iri kuvuga kubera yuko isake ibyutsa abantu bakajya gusari kubera yuko isake ibyutsa abantu bagasari qala alulama abamenyi baravuga bati niba mutume sallallahu alayhi wasallam atubuza gutuka isake kubera ko ibyutsa gusa abantu
ما بال قتك واندي ويجي شبان وقال تعالى قال رسول الله إيمان رفزن إنه غاية ورفزن ناثواب زلمه أهو هرمي بجاه بإسلام ورفر ونا عبادة زاو ورفر ونا حجة ورفر ونا عمرة ورفر ونا صوم ورفر ونا زكا كموسي مركبا نبزازا بيتقارب جابين لبجاه كفرني جارة كفرني كانت كوهر كو هروة تتسي هروة سبجي هروة هروة أتدرون من المفلس ورمي نوزا يمري وذلك نا ثواب نازم يزيلي مكسبيا أبو يوزي نو مكوبو فغنابي أهوغي ثواب زيلي مكوبو سبيلي دوا إنيو منهج يا صحابة بن ميمان صلى الله عليه وسلم وذلك على إسلام كجي كبا صحابة باجيزي أمو يوزي مبي ويتكوا الحجاج ابن يوسف الثقفي يرو أمو يوزي ويتكا من مرسو ينزر كرنغاني أريكو والله صحابة بيري ينزي كبابا زامورو متكا نكم يغو مكاهو بانزكم يغو مكاهو أنا سبن مالك kugezwa abantu baje bamubwira ibyo bahura nabyo Hajjaj bakorera funga abantu binzira karengana abandi gakimitwe yisha bamenyi bakomeye muri umma yisha Sa'id ibn Jubair Sa'id ibn al-Musayyib n'abandi batandukanye beshi yisha abasahaba barenga ijana baIslam yisha abaIslam barenga 2020 niko amateka avuga al-Hajjaj wari inkozi y'ibuteye ubwoba cyane abaIslam baje kumuregera Anas wari umusahaba Anas ibn Malik radiyallahu anhu arangije arabwira ati ndagira ngo mbabwire ko nta mwaka uzaza kwisi uretse kuzaza nyuma yawo muzabona ibibi birenze ibyo mwabonye kuwabanje mbere baramubaza ngo sami'tahu min nabiyina ibyo wabyumvishe ku ntumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam arababwira ngo sami'tuhu min nabiyikum sallallahu alaihi wasallam nabyumvishe ku ntumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam bisobanuye iki baIslam bisobanuye ko buruko akhiri zamani bihe bya nyuma tubijyamo niduteze kubona baraka zirenze izo twabonye mbere igikenewe niki asaburo kwihangana wa du'a no gusaba Allah subhanahu wa ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa dallahumma 'an arba'atil khulafa أبا بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن ستة الباقين وعن الصحابة أجمعين كلهم وعنا منهم يا أكرم الأكرمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم أصلح شؤوننا يا ربنا اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربنا اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ألهمنا الرشد في أمورنا كلها اللهم أصلح لنا شؤوننا كلها اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ربنا زدنا علما وارزقنا فهما اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين أقم الصلاة.